Shalom, shalom, ndabasuhuje abera aho muri hose mu izina rya Kristo Yesu. Ubuntu n'amahoro bibane namwe. Biri wa mwanya rero duhura kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ijambo uyu munsi nashatse ko tuganira ni ijambo rivuga ngo ukuri niko kubatura. Ukuri niko kubatura. So, ijambo rero impamvu nashatse ko turivugaho, ko turiganiraho, tukaritindaho, nuko kenshi abantu bibwira yuko ikibabatura ikibavana mu bubata ari imbaraga zabo, ari uko bashyizemo imbaraga, ari uko yakoze cyane kugira ngo yikure mu bubata. Ariko Bibiliya ntabwo ari kitwigisha, ahubwo Bibiliya itubwira ko kumenya ukuri ari byo bituma abantu babaturwa. So, aya ntabwo ari amagambo yanjye, ngiye gusharinga screen yanjye kugira ngo twige Bibiliya, turebe amagambo y'Umwami Yesu muri Yohana igice cy'8. John chapter 8, Yohana 8, turebe uko havuga. Let me share my screen. Yohana 8, twumve ukuntu Yohani atubwira. All right, John chapter 8. Yohana 8, reka duhere ku murongo wa 31, wumve uko Kristo yabwiye Abayuda bari bamukurikiye. Aha. Kumurongo wa 31 aravuga ngo Yohana 8:31 ngo nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. So, ukuri niko kubohora abantu. Icyo nicyo Kristo yabwiye Abayuda bari bamukurikiye. Aba Bayuda bwiye ko bazabaturwa cyangwa bazavanwa mu bubata ntabwo bari barigeze baba imbata z'undi muntu ku mubiri. Ariko Kristo hari ububata yababwiye noneho bazakurwamo. Umva ukuntu ikiganiro cyakomeje ngo baramubaza bati ko turi urubyaro rwa Aburahamu akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese none uvugiye iki ngo tuzabaturwa. Umva ko abijyanye muri santi y'umubiri ariko ntabwo aricyo Kristo yavuga. Umva ukuntu Kristo icyo yababwiranye. Yesu arabasubiza ati nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. You see, imbata niba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Nuko umwana naba batura, muzaba mubatuwe nyakuri. So, icyo Kristo yababwiraga, nuko ari imbata kuko bakiri mu byaha. Ariko none arababwira ati noneho nubwo muri muri ubwo bubata, umwana naba batura, muzaba mubatuwe nyakuri. So, ikibatura umuntu ni iki? Icyagukura mu bubata ubwo ari bwo bwose ni iki? Ntabwo ari imbaraga zawe, ntabwo ari uko wagerageje cyane, ntabwo ari uko wiyirije cyane cyangwa wasenze cyane, ahubwo ikikubatura ni uko wamenye ukuri. Ukuri niko kubatura. So, kumenya ukuri kw'ibyagukorewe muri Kristo Yesu nibyo bigukiza ububata. Iyi ni mesaje umwanzi arwanya cyane. Ibi ni ubutumwa bwiza umwanzi akoresha imbaraga zose kugira ngo arwanye, kuko azi neza ko numenya ukuri, umenye ukuri kw'ibyagukorewe muri Kristo Yesu, ukuri kubasha kukubatura, kubasha kugukura ku gitugu umwanzi agutegekesha. You see? Now, ukuri ni iki? Bene data reka nzababwire. Abantu benshi bitiranya ukuri na facts, cyangwa I don't know facts, amahame, iki kintu ni ihame, sinzi. Facts and truth, ukuri ni guhinduka, ariko facts can change. Facts zishobora guhinduka, ariko ukuri ko ni guhinduka. Reka nkwereke ukuntu Dawidi yabivuze. Tunyarukire muri Zaburi y'ijana na cumi n'icyenda, Zaburi y'ijana na cumi n'icyenda, Zaburi ijana na cumi n'icyenda, na sharing the screen yanjye kugira ngo dusome Bibiliya. Zaburi ijana na cumi n'icyenda, turajya ku murongo w'ijana na mirongo itandatu. Hari ikintu nshaka kubereka icyo Dawidi yavuze ku kijyanye n'ukuri kw'Imana. Murongo w'ijana na mirongo itandatu. This is ni Zaburi nini cyane. Aha, umva ukuntu Dawidi yabivuze ngo ku murongo w'ijana na mirongo itandatu niho tugiye gusoma ngo indunduro y'ijambo ryawe ryose ni ukuri. Amateka yawe yo gukiranuka ahoraho iteka ryose hadasigaye na rimwe. Indunduro y'ijambo ryawe ni ukuri. Amateka yawe yo gukiranuka ahoraho iteka ryose hadasigaye na rimwe.
numva kumurongo wa mwija na mwitale tunakabili, ngo nishi miri jambo yawe, huo njimi nyago mnyishi. This is David, yoni David, mwami David. Kwa ngo amate, ngo indu ndro yi jambo, liju witeka lijose, no ukuri. So, ukuri ni iki, ukuri ni jambo ry'Imana. Now, ikigu kizubata ni iki, nukumenya iki jambo ry'Imana rikuvugaho. Hallelujah. Kumenya iki jambo, nukumenya ngo niri jambo rikubwira ko umeze gutya. Irrespective y'ibyo ubona hanze uko niko kuri kwawe niko ugomba kumenya niko kuzakubatura. Hallelujah. Niba ijambo ry'Imana ritubwiye ngo hari ugukiranuka kw'Imana kwabonetse guheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ukaba warizeye Kristo Yesu, umenya yuko uko gukiranuka kw'Imana ufite ari ukwawe kubimenya nibwo buzima nibyo bizakubatura. Ntabwo uzabaturwa nuko wagerageje cyane. Hallelujah. Now, Dawidi we rero yari yahishuriwe ko indunduro y'ijambo ry'Uwiteka yose ari ukuri. Ngamateka yawe yo gukiranuka ahoraho iteka ryose. You see, urabona ko ukuri kuko ijambo ry'Uwiteka kudahinduka guhoraho iteka ryose. Reka nze nkwerekere. Twitiranyije, donc nukuvuga ngo ukuri kubatura ntabwo kugira ute, ntabwo guhinduka. Nitugaruka turasanga iri jambo Dawidi ari kuvuga ngo nishimira ijambo ryawe nkubonye iminyago myinshi. You see, iri jambo ni ijambo ry'Uwiteka. Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere yarigereranyije n'iki? Yaravuze ngo jambo mbere na mbere hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana, niwe waremye byose kandi byose niwe byaremewe. Jambo ni Kristo. So jambo ni Kristo kandi iri jambo ni ryo kuri. Na uku kuri niko kubaturwa. Niyo mpamvu Kristo yabwiye ngo umwana naba batura muzaba mubatuwe nyakuri. Hallelujah. So uku niko kuri tugomba kumenya. Ukuri tugomba kumenya n'ukuri. Ni Kristo Yesu ariwe jambo ry'Imana ry'ukuri. Jambo ry'Imana rizima. So kumenya Kristo ni gute? Nukumenya, ntabwo ari ukumenya amateka ye ngo hari umugabo w'i Nazareti yavukiye i Betelehemu mu muvure abene waba mwica afite imyaka 30. Oya, hari ukumenya Kristo byimbitse, kumenya ibyabereye muri Kristo, kumenya ibyabaye kuri Kristo. Ayo ni amateka n'abatamwizeye bazi, ariko noneho hari ukumenya ibyabereye muri we, kuko ari byo biduhindura abo turi bo, ari byo biduha position dufite imbere y'Imana. Ese muri Kristo habereye iki? Ubwo yabambwaga ku musaraba niki cyari niki cyakorwaga? Niki cyagukorewe? Hallelujah. Paulo yaravuze ngo nabambanwe na Kristo ariko ndiho. So Paulo uko yabonaga Kristo ni gute? Yarenzaga amaso y'umubiri akinjira muri we, akibona muri we nabambanwe na Kristo ariko ndiho, nyamara si uriho, e Kristo uriho muri njye. Noneho wa Kristo wazutse ariho muri njye, kuzura kubumana kuriho muri njye. Uko ni ukuri ngomba kumenya, uko ni ukuri ngomba kumenya kukambera ubuzima. Uko kuri ni ukumenya kuzakubatura. Ndamwereke Yohana 14 umurongo wa 6. Muri Yohana 14 Kristo yaratangiye kubabwira iby'umwuka wera, ariko reka mbereke Yohana 14 dusome Bibiliya. I hope you don't get bored reading the Bible with me. Aha, ngo nimuhagarika imitima yanyu, duhere ku murongo wa mbere. Nimuhagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye mwizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, yaba adahari mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo, kandi aho njya inzira murayizi. Toma aramubwiye ati, Databuja, ntituzahujya, inzira twayibwirwa ni iki? Aha, ndashaka ko umurongo wa 6 niwo nshaka ko n'uwa 7. Aha, ngo Yesu aramubwira ati, ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawujya kwa Data ntamujyanye. So ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. So ukuri batubwiye tumenya tukabaturwa n'ukuhe? Kristo niwe nzira, Kristo niwe kuri, Kristo niwe bugingo. Haleluya. Na iyo umenye ukuri kwitwa Kristo kandi ari we nzira, ari nawe bugingo bwacu, ntakabuza ubaho ubuzima bw'umudendezo nk'uwabatuwe. Haleluya. Ntabwo kumenya Kristo bene Data abidusubiza mu bubata, ahubwo bidukura mu bubata, tukabaho mu munezero. Mwibuka amagambo Kristo yababwiye,
mbahaye amahoro yanjye mahoro yanjye ndabahaye ariko sintanga nkuko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare bene data iyi si guhaye the world system ni mpanguhe kwa Kristo we yaduhereye ubuntu kubwo kwizera kuko twamwizeye ibimwuzuye byose twabihaweho niko Yohana yatwandikiye mu gice cya mbere ibimwuzuye byose nibyo twahawe n'ubuntu bukurikira ubundi so uku kuri iyo kumenye rero ukamenya ko Kristo Yesu yitangiye wowe kandi yitangiye wowe kugira ngo akumurikire Imana uri umwera n'umuziranenge kandi ukamenya yuko muri Kristo Yesu wowe na data mwabaye umwe ukamenya yuko muri uyu mubiri wambaye noneho utakira ufite mu butunzi bwinshi Pawulo yandikira abakorinto akabwira ngo tugendana ubutunzi bwinshi cyangwa se dufite ubutunzi bwinshi mu nzabya zigomba so bene data hari icyo Kristo yadukoreye hari icyo Kristo yatugize cyo twahindwa abana b'Imana muri we uko ni ukuri uko kuri rero yukumenya niko kubatura ntabwo umuntu abaturwa nuko yakoze cyane Yesu Kristo ashimwe cyane haleluya now wakwibaza uti ese ibi bintu kukuri nkumenya gute ni gute donc ukukuri kutubatura ukuri kw'ibyabere muri Kristo Yesu tukumenya gute tukumenya mu buhe buryo Kristo asengera intumwa ze reka ndaguma mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 17 kadusome ku murongo wa 17 ndashaka kwatwara ku murongo wa 17 Kristo yasengera intumwa ze arangije ku murongo wa 17 Yohana 17:17 aravuga ngo ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri haleluya so ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri mwibuke ko Dawidi yatubwiye kirija ijambo ry'Imana ryishimira nk'ubonye iminyago you see iri jambo ry'ukuri rero ntirihinduka iri jambo ry'ukuri ni ryo ribasha kudukuza iri jambo ry'ukuri ni ryo ribasha kuduhereza inheritance with the saints so mu ijambo ry'ukuri niho tumenyera Kristo Yesu so bene data umukristo wese agomba kugira umwanya wo kwiga ijambo ijambo ry'ukuri haleluya ijambo ry'ukuri ni irihe ni ijambo no ijambo ry'ubutumwa bwiza rivuga Kristo n'umurimo we ukamenya icyagukorewe muri Kristo Yesu ukamenya your new identity ngo umuntu wese ari muri Kristo Yesu ababaye cyaremegisha ese iki cyaremegisha kimeze gite imana kibonite ibya kera biba bishize bene data nta karande muri Kristo Yesu ibya kera biba bishize umwanditsi aba yabanje kubabwira ngo nuko rero ntitukigirwa dutekereza dukurikije amasekuruza nubwo ariko twatekereza Kristo ngahubwo ngo umuntu wese yari muri Kristo Yesu ababaye cyane mu gishya ibya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishya iki cyare mu gishya gifitanye umubano usesuye na data nta kibasha kuburogoye yose uko kuri rero ukumenye kura kubatura benshi hari message njya mbona abantu banyandikira bambwira bati ibintu bigisha bisa naho biyobya bwatubwira abantu ko bababari ubwira abantu ko bagizwe umwe na data ubwira abantu ko ibyaha byabo byamazwe kuri Kristo Yesu bitakibabara ariko ntabwo njye bibabwira bibiliya biri tubwira ko Imana yakunza bari mwisi cyane bituma itanga umwana wayo w'ikimege kugira ngo umwizera wese atagira ute atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho haleluya so ntabwo nshobora gufata umuntu wakiriye Kristo Yesu ngo mubwire ko azarimbuka kandi bibiri imbwira yuko uyu azahabwa ubugingo buhoraho kumubwiza uko kuri rero ntabwo bituma asubira mu byaha ahubwo ijambo ry'Imana rimbye ko uko kuri ariko kubatura yese kubwira abantu ko agakiza twagaherewe ubuntu muri Kristo Yesu uko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana Abefeso 2 umurongo wa 8 bavuga ko twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera bitavuye ku mirimo yacu kugira ngo hatagira uwirata so uko kuri umuntu akumenye ntabwo kumusubiza mu bubata ahubwo kukuri nkuko Kristo avuze kukuri kw'ijambo ry'Imana niko Imana itwereje ahanga ubereshe ukuri kwawe sanctify icyo gizaga ngo sanctify them with your truth ubereshe ukuri kwawe in other words uba setting apart n'ukuri kwawe ijambo ryawe niko kuri you see bene data kumenya ukuri k'ubuntu bw'Imana kw'ineza y'Imana ntabwo isubiza abantu
bubata ahubwo bigira bitera abantu kubera iki kuko ubu buntu tubabwira grace is a teacher ubu buntu tubabwira ni umwarimu mwiza uw'Imana yabyaye ngo ikimana yabyaye irakirinda ntacyo satani abasha kugitwara haleluya so umukristo ahagaze ashikamye abizi neza ko arinzwe ubugingo bwacu ubuyishanwe na Kristo mu mana reka mbereke akantu kugira ngo mbamare impungenge y'abantu bavuga yuko iyo tuvuze ubutumwa bwiza dusunikira abantu mu kuguma mu byaha kandi bitandukanye n'ijambo ry'Imana ryo ritubwira yuko iyo tubwiye abantu kuri ko iby'abakore muri Kristo Yesu tubiceje ahubwo tukababwiza kuri ko iby'abakorewe uko kuri ariko kuba batura reka nkwereke muri Tito wa mbere Tito igice cya kabiri umurongo wa 11 kadore ku murongo wa 11 murongo wa 11 ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse bene data ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza ntabwo buzaboneka ahubwo bwarabonetse bwabonetse ryari bwabonetse ubwo Kristo Yesu amanukaga akava mu ijuru akaza akitangira umunyabyaha akamanikwa ku giti Golgota kugira ngo acungure inyokomuntu ubwo buntu rero bwarabonetse so nibwo tubwira abantu rero tubwira abantu ko kuko Imana yabakunze byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ubwo buntu bwarabonetse ako gakiza rero Kristo yatuzanye nta kindi kikaduhesha ni ubuntu kubwo kwizera haleluya rero ijambo ry'Imana tubwiye ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse so ntabwo tuvuga ubuntu buzaboneka tuvuga ubuntu bwabonetse bwabonekeye muri Kristo Yesu aha ubwo buntu rero bubonetse bigenda bite gutwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none urabibona ubwo buntu bwabonetse butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none so bene data kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi ntabwo wabyihingamo wowe ngo ubibone oya ariko none iyo wakiriye ubuntu bw'Imana haleluya bukwigisha kubireka icyiza kiri mu aha bitandukanye n'ibyo twigishwa mu madini hirya no hino nuko ibingibi nakazi k'ubuntu bw'Imana muri wowe aribyo bya bindi Kristo atubwiye ngo nibamenye ukuri uko kuri niko kuzaba abantu so ntabwo umuntu abirekeshwa nuko yagerageje cyane oya mushaka kugerageza kancuro jana ntabwo uzashobora ahubwo akira impano y'ubuntu bw'Imana ubuntu bw'Imana butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none you see so grace is a teacher iyo tuvuze ubuntu bene data ntabwo ari doctrine ntabwo ari doctrine ubuntu ntabwo ari inyigisho z'inzaduka nk'uko abantu babivuga ubuntu ni Kristo ubuntu ni Kristo uyu Kristo rero iyo tumwakiriye iyo tumwizeye tugirana umubano nawe udasanzwe uyu mubano nawe rero ni ugende uko tumuhanze amaso iyo tumurebye nk'abamurebera mu ndorerwamo tugenda duhindurirwa gusa nawe duhabwa ubwiza buruta ubundi bwiza si ntabwo biva kuko twagerageje cyane ntabwo biva kuko twahanze amaso Kristo biva kuko twize ijambo twagiye mu ijambo tukiyibutsa ibyo twagizwe byo muri Kristo Yesu uku kuri ukumenye kugira gute kurakubatura so grace is a teacher hallelujah dusoza let's read reka dusome acts ibyakozwe n'intumwa igice cya 17 mu 11 urebe ukuntu havuga ibyakozwe n'intumwa igice cya 17 umurongo wa 11 umva ukuntu havuga aha Acts 17:11 chapter 17:11 Acts 17:11 haravuga ngo ariko abo bari beza kuruta b'i Tesalonike kuko bakiranye ijambo ry'Imana umutima ukunze bashaka mu byanditswe iminsi yose kugira ngo bamenye yuko ibyo bababwiye ari by'ukuri koko ngo ariko abo bari beza kuruta ab'i Tesalonike
kuko bakiranye ijambo ry'Imana umutima ukunze bashaka mu byanditswe iminsi yose kugira ngo bamenye yuko ibyo bababwiye ari ukuri. So ahangaha mwaza kwasoma hose, ahangaha ni igihe Pawulo na Sila bari I Beroya. Noneho ngo abantu b'I Beroya bo bashakaga mu byanditswe iminsi yose. Pawulo yari umugabo w'umuhanga uzi ibyanditswe ndetse wabonekewe na Kristo washinze amatorero menshi, insengero nyinshi hirya no hino. Ariko ngo niyo yababwirizaga abantu b'I Beroya biri kubadushimira ko bo bajyaga mu byanditswe byera bakabishakisha kugira ngo bamenye neza bashimangire k'ibyo Pawulo ari kubabwira ari ukuri. So icyo nzaniye iki cyanditswe ni iki? Ni ukubabwira ngo iyo umuntu ahagaze imbere yawe cyangwa se akwigisha cyangwa se akubwiriza, bene data ntitukagendere kuri sisteme y'isi kugira ngo tumenye niba ari kutwigisha ukuri cyangwa ari kutwigisha inyuma. Ahantu hamwe gusa ho kumenyera niba ibintu ari ukuri ni mu ijambo, ni mu byanditswe byera. Fata ibyanditswe byera urebe niba koko izi nyigisho uri guhabwa ari iz'ukuri. Ese zijyanye n'ijambo ry'Imana? Haleluya. Ninkubwira ngo kumenya ukuri niko kuzakubatura gusa. Undi muntu akazakubwira ko uzabaturwa nuko wagerageje cyane, nuko wubahirije amategeko, nuko wabyihinzemo. Reka dufate Bibiliya turebe ese koko tubaturwa n'iki. Bibiliya itubwiye ko tubaturwa n'ukuri kubwo kwizera. So icyo nkangurira abanyumva cyangwa abankurikira ni iki? Ni ukugira ngo ibyo wumva byose ufate Bibiliya ubikompare na Bibiliya. Iyo niyo litmus test. Iyi niyo litmus test dufite dushobora kugerageza ngo turebe niba ibintu ari ukuri. Ni ukubireba niba biri muri Bibiliya. Bene data, umwuka wera watwahawe ni uwaturutse ku Mana. Umwuka wera ntabwo avuguruza Bibiliya. Umwuka naza akakubwira ijambo ritari muri Bibiliya, uzatokeshe kuko umwuka ntava ku Mana. Ntabwo umwuka avuguruza Bibiliya, ahubwo arayihamya. Sibyo? Umwuka ahamya Kristo. So bene data, murakoze cyane rero. Ubuntu n'amahoro bibane namwe. Ibi bintu tuzakomeza tubyige. Reka nizere yuko if you have a question, niba ufite ikibazo, let us know, niba ufite ikibazo. Ariko ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana ni ukuri. Niyo mpamvu Dawidi yatubwiye ko iyo abonye ijambo cyangwa se yumvise ijambo ry'Imana aba nk'ubonye iminyago myinshi. Ndabakundisha ijambo ry'ukuri, ndabakundisha ijambo ry'Imana kuko ari ryo ribasha kutubatura ndetse ngo naryo ribasha kuduhana umurage n'abera. So iri jambo ry'Imana rero ndaribakundisha, kandi ndabakundisha kumenya ukuri. Bene data, mwite ku kumenya ukuri kw'ibyabakorewe muri Kristo Yesu kurusha kwita uko kuri ibi bintu bizashira, ibi by'isi bizashirana nayo. Kristo nta dini yashinze. Kristo yaje ku isi yigisha abantu iby'ubwami bw'Imana, ababwira inkuru nziza y'agakiza Imana yari yarabateguriye kera isi itararemwa. Icyo nicyo Kristo yigishije. Amadini yo yashinzwe n'abantu. So Kristo nta dini yashinze. Bene data, umukristo ntabwo ari umunyedini, ahubwo umukristo ni umuntu wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, uzi ukuri, ugendera muri uko kuri, ubeshejweho na Kristo Yesu. Ntabwo twibeshaho, mu byo dukora byose tubeshwaho na Kristo Yesu. Reka nkwereke uko Bibiliya imbwira. Ndangiza muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 27, haratubwira ngo James 1:27, ngo idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese ni iri. Idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese ni iri. Ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Mwibuke ko bene data, ubuntu bw'Imana bwabonetse buzanye abantu bose agakiza, nibwo butwigisha kureka kutubaha Imana kose no kwirinda irari ry'iby'isi. So idini nyakuri rero ni iri. Twebwe abakristo ntabwo turi abanyedini, ahubwo turi abana b'Imana, abantu bemewe nabo nayo, tukaba tugenda mu kuri kw'ijambo ryayo. Mwakoze cyane kubana nanjye. Imana ibahane umugisha nanjye. Kandi niba hari icyari kikubase icyo ari cyo cyose, menya ngo igisubizo kiri mu ijambo, igisubizo kiri muri Kristo Yesu. Data abane nawe.